education abazungu ntibashobora gutuma iba nk'uko yabaye iwabo kuko bazi yuko education ibaye nziza bashobora kuva muri Afrika. Nubona nk'abantu bavuga nk'ibivuga ntabwo turi benshi, nk'ubu abazungu niba bifuza ko twabaho. Urumva rero umuntu uvuga ngo abazungu ni beza, barabononye bisha abanyafrika ntibakiri bo. Ibyo bakora byose nyine tuvuga ko kuko nibwo buzima batumenyereje. Arababwiye ati mwagize neza kwigisha ururimi rwanyu, ati uko nashoboye kurubatukamo. Kumenya kuvuga indimi zabo nta kibazo ko nibo tubwira nuze twabwira muri ururimi batabyumva. Mbabwira ibintu mutigeze mwiga mu ishuri mutaziga n'umunsi n'umwe. Ndagusuje kandi ndagushimiye ko icyo kwezi turi muri akanya aho uri hose waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga mu bihugu n'imigabane itandukanye. Uyu munsi umuntu tugiye kuganira ntabwo ari ubwa mbere ageze ku Kwezi TV, mu musanzwe tuganira kandi yaduha ibitekerezo nabonye abantu benshi babikunda, abantu benshi barabishima, hari n'abaduha inyunganizi n'ibibazo bitandukanye tuzamubaza. Hari ikiganiro derutse gukorana n'umuntu witwa Deo, nawe n'umwanditsi w'ibitabo. Muri icyo kiganiro twagiranye aragira ati abazungu n'abana beza. Ubwo ndahera ku bitekerezo bya Dr. Rusabagirishya ari we uri imbere yanyu. Watubwiye ati dufite ikibazo cy'uko abazungu ntibadukunda, umugabane wa Afurika turacyari mu cyo yise imperialism cyangwa se ibyo tugenekereza mu Kinyarwanda tukita mpatsi ibihugu, no kuvuga ngo ni bwa bukoroni tukirimo bukidukurikirana. Waragira ati abazungu n'abana beza, abazungu nta mutima mubi batugirira, ahubwo twebwe ni twebwe banzi bacu bwacu, ni twebwe abanyafrika, nkuko wa muhanzi w'amaririmbyi warega umwe yabiririmbye ati les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains, cyangwa se abanzi b'Afrika ni abanyafrika. Dr. Rusa, nawe urabyemera ko abanzi b'Afrika ari abanyafrika? Murakoze. Ikibazo nuko kugira ngo usubize ikibazo cyawe neza, reka ntangire mubwire icyaheraho nuko abona ibyo dukora uyu munsi, ibyo abanyafrika bakora uyu munsi si abanyafrika. Psychologiquement parlant, donc sinzi ukuntu uze kubisobanura mu Kinyarwanda ko babivuga simbizi. Nicyo nacyo ndi kukikubazeho. Hari abagenda batubwira bati uriya muntu uvuga ngo abanyafrika kandi tubona ururimi rw'amahanga rw'abazungu rwaramukolonije. Ariko wenda ntago tujya cyane muri icyo turaza kukigarukaho nyuma. Reka cyo waruvuze ngo nakubwira nko kuvuga ngo oya nanjye barabimbajije muri commentaire narabibonye. Ariko Gandhi muramuzi mwese, yarwanije abakolonisateur abongereza bakunije Inde cyane, abarwanya ata violence akoresheje. Discours yasomye yarababwiye ati mwagize neza kwigisha ururimi rwanyu, ati uko nashoboye kurubatukamo. Kumenya kuvuga indimi zabo nta kibazo ko nibo tubwira nuze twabwira muri ururimi batabyumva ntacyo bitwaye, naho ni resultat za colonisation. Ariko tugomba kubabwira ngo batwumve, tugomba kubabwira muri ururimi bumva. Hanyuma aho ngaho kuri ibyo hari ikintu bita phénomène dynamique. Mu madeba twagize tuvuga ibintu by'ubucakara, abazungu bageze bakatubwira batesi igituma muradushaka wiki ko abirabura abanyafrika bagurishaga abandi banyafrika. Ibyo byaje bikuvamo na business. Ariko noneho ubucakara bwatangiye mu ntango z'ikinyejana cya 15. Abo bantu koko babayeho bagurije abandi bene wabo mu kinyejana cya 18, imyaka 300 nyuma. Ubwa mbere barabarwanije, murabizi ko bapfuye benshi zangura kugira ngo bafate umucakara umwe bicaga 5. Ariko noneho bigeraho iyo myaka yose wavutse sokuruza wawe yabaye umucakara, ise yabaye umucakara, nawe baye umucakara, nta bundi buzimuzi. Noneho igihe bakuragaho ubucakara atari ku mpuhwe zabo, muri mushaka mu kindi kiganiro tuzabivugana. Abraham Lincoln n'abirabura bose bazi ko ari umuntu mwiza, yaciye ubucakara uyu perezida wo muri Amerika. Yari umuhasisiti cyane, yangaga abirabura. Ibyo nzabikwereka musomye kiriya gitabo cya Imperialism sur le dos de l'Afrique, wabibona. Nzababwira icyatumye abuca, ntabwo abuciye kubera ukunda abirabura. Baciye ubucakara
itegeko rivuze ko ubucakara butakiriho babwiraga abacakara bari iwabo ngo bagende bakanga kugenda bati turajya he nta handi azi ariko mbyirisitire n'akantu gato kabaye vuba mu myaka y'ibihumbi 2015 hari umwana bafunze muri Amerika y'imyaka 39 bamufunguye yanga gutaha ariko tigiye inshuti zanjye zose ziri hano hanze nta muntu nzi yanga gutaha yanga kuva muri gereza kubera iki ari condition ya phénomène dynamique nakubwiraga nta bundi buzima azi nta mubyeyi agira hanze nta nshuti agira hanze imyaka 39 yanga gutaha mwese ubwo bavuga ngo uwo muntu niwe mubi kuko yashatse kwifunga Sena irakora na diligence ko kizira umuntu bafungiye ko arara muri prison batura itegeko rindi ritabagaho bamwemerera yuko baramuga ati mufungure prison atahe ariko iguma ifunguye kuri we nashaka abantu ajyaza aramutse bari bafunganye bamwemerera ko azajya yinjira muri prison nk'uwinjira iwabo urumva rero umuntu uvuga ngo abazungu ni beza barabononye bisha abanyafrika ntibakiribo ibyo bakora byose nyine tuvuga ko byo nibwo buzima batumenyereje ariko ubucakara ngira ngo abanyafrika barabukunda nago urugero rumwe mu nyanja ya Mediterane bahora bavuga hari abarohama hari abo babasha gufata bagasubirayo barimo bambuka inyanja bajya muri Occident ko ubucakara babizi ko abazungu ibyo bakoresha ari ubucakara kuki barwanira kujyayo kugeza ubu ngubu ngira ngo urubyiruko rwa Afrika inzozi zarwo no kujya kuba kwiga gutura no gukora i Burayi no muri Amerika ni ukuvuga se ko ubucakara abanyafrika babukunze ikimbabaza nuko abazungu babizi mwe butabizi Marine Le Pen ejo bundi discours yasomeye Njamena muri Chad ubundi Marine Le Pen twaramwanga twese uko yangabaye imigire kuva kuri si finalement naje gusanga ari dukwiye gukunda yaravuze ati abirabura baratwamvahisa baraza mu gihugu cyacu ari benshi baraza i Burayi ari benshi ati amakosa na yacu twakinesheje Afrika bakurikiye amafaranga yabo ariko ararwanya France CFA yarivuze ejo bundi muri 2017 ati nimureke Afrika ikidevelopa ikagira ubukungu bwayo tukayireka igatera imbere ko nise twayibujije gutera imbere nta muntu uzagaruka iwacu hatahubwo abana bacu bashobora kuzajya bajyayo none kubera iki abizi mwe mutabizi bariya bakurikiye amafaranga y'iwabo bariya kubera Afrika bayikenesheje aho bayijyanye la jeunesse africaine irabizi yuko amafaranga yabo ari Burayi ari yakizi atunze France kujyayo rero ni ibintu bisanzwe cyane umuntu yakwivye ararya Burayi busa c'est tout à fait normal umuteye urabizi ariko nta kindi shoboye icyo bita imbaraga z'umunyentege nkeya hari igitabo yanditse Bertrand Badi avuga ati imbaraga z'umunyantege nkeya la force de faible tuzagira ibibazo imbaraga z'umuntu ufite intege nkeya niziriya bita terrorisme nizo abo bantu bajye kugwa muri Mediterane ivyo ni ibintu bisanzwe ni consequence ni ingaruka z'abanyaburayi bakeneje Afrika bagomba guhura n'ibibazo iriya terrorisme no bayikriye niba Ben Laden yarasenye inzu muri Amerika wagize ngo ni terrorisme yiye bamaze imyaka 40 muri Afghanistan bica bene babo barica abagore n'abana Ben Laden yishe hapfuye abantu 3000 gusa nta bagure n'amamiliyoni yafuye Afghanistan ariko Ben Laden niwe mwita mubi niwe twita mubi kubwo ubona yari mwiza yari gukora iki urebye nuko mutazi situation ya Afghanistan umenye situation ya Afghanistan bavuga ati Ben Laden ntacyo yakoze ababi uyobona abanyamerika bari muri Afghanistan reba geographiquement aho hari nahari bagiye gukora iki kwica abantu gusa kumbarida abantu amanywa nijoro giye nabonye rimwe video akana kakihishe ahantu mu nzu barashe bisha ababyeyi babo bose akana gafite imyaka 9 abajeuniste basanga kavuye kameze nabi cyane karabwe kabereka ati dore abye famille yanjye yose dore aho yapfiriye karabereka cadavre ya papa wabo ni ya mama wabo gafite imyaka 9 rero ati ubu ni nkura nkihorera bazanyita umuterroriste c'est ça bazamwita umuterroriste exact none si je sinzi ikintu muvuga ngo abanyazungu ni beza aho mu bihera
ubu n'abanyamerika bajya kurasa muri Afghanistan bashaka iki. Reka tureke abanyafurika namina abanyamerika bajya muri Afghanistan cyangwa n'ahandi. Reka turebe intambara zibera muri Afurika. Hari ibyo tuvuga cyangwa se abantu bakunze kuvuga bati ubutegetsi muri Afurika n'abazungu baba bashutse baba bateye inkunga baba babyisha inyuma. Uwo muntu twaganiriye wenda cyane ndaza ku kigo kirebe witwa Deo aragira ati none ko tuvuga ngo badushutse ko ubundi muri kamere umuntu utari umwana iyo umushutse aba ari injiji. Ubwo abanyafurika twemere ko turi injiji tubyakire. Icyo rakivugaho iki? Nababwiye ko hariho ini maladie psychiatrique, syndrome post-traumatisme. Iyo uri umurwayi donc navuga yuko undi ari abantu n'abarwayi. Iyo bamwankundiraga mugasoma usomye nk'iki gitabo ikanyikwereka titre. Uyu ni umufransa nouvelle affaire africaine cyangwa se amakuru mashyashya mutari muzi kuri Afurika. Kuko iki cya kabiri arakubwira abo banyafurika uvuga wumva ngo barashukwa. Ubonye ibintu bakora muri iki gitabo ntabwo ari bo, n'abarwayi. Nugaruka nushaka nuko umva igifaransa kigutiza urebe n'abarwayi. Gushukwa ni ibintu bisanzwe umuntu ari conditionné atagifite son état psychiatrique ou psychologique. Kumushuka biroroshye. Ntabwo rero wavuga ngo niwe mubi, umubi nuri wamushyize muri izo conditions de vie kugira ngo amukorere ibyo ashaka. Ubundi mu by'ukuri ni crime. Colonisation ni crime contre l'humanité. Donc kwica umuntu mu mutwe, kwica umuntu akaba kumutema gusa. Ushobora kumwica mu mutwe bibi gusumba kuko bigira impact ku bantu benshi. Nabahaye urugero mbabarire nkunda kuvuga Gabo cyane uko siyo yonyine ariko usomye igitabo wabona ni ibintu byinshi urebye France Afrique yose ukabona ukuntu bari abaperezida bategeka hariya babaremwe na imperialiste baremwe n'u France. Uzumva nkuriya mu perezida wa Gabo bakubwira ngo c'est l'enfant de Focal. Focal n'umuntu wari uhagarariye France Afrique. Donc niwe waremye uriya mwana azi ko azarampurasa se. Aramurema baramwigisha aho bashaka, bamwigisha uko bashaka nawe uko bashaka, baranamwadobuto akiriya na ntuze acte de licence itariyo abari we bashyiraho ngo arampurasa se kuko bari bazi ko ari umukozi wabo. Gusa nk'uwavuga ngo ni umunyafurika uhereye hehe. Arabizi ko abakorera. C'est une maladie psychiatrique. Ku buryo iyo ndwara ibibona we ari gukora bari abantu arabatera nkunga bamufasha kandi ari kubakorera cyane. Ariko abagabone barabizi. Iyo uganira n'abagabone benshi iri soprene. Kubera nakubwiye ukuntu beza peteroli bafite peteroli nyinshi cyane. Bafite manganese, bafite uranium, bafite diamant, bafite bois utabona handi. Ariko barakenya abagabone. Batagombye gukina. Ariko ibyo byose bikije France. Niyo famille bien sûr présidentielle. Urabyumva. Nko rero ntabwo bavuga ngo abazungu ni beza. Ibyo babikoze ni projet bafite bazi bayikoreye Afrika. Reka turebe bimwe mu bintu biba muri Afurika navuga ngo twihariye mu magani wa Afurika. Turebye mu bintu bya mbere navuga biri kuzamba mpere nani iwacu mu Rwanda education kuri bugasanga systeme buryo abantu bamwe bica ibintu aho nk'umwana sikagera muri 6e primaire hamwe na hamwe atazi gusoma 6e primaire kandi hari policies zashyizweho zituma abana biga muri condition runaka. Abazungu babidushitara mu kiye gihugu kandi ibyo ko bifite ingaruka zikomeye cyane ku hazaza h'igihugu cyane. Reka kuvuga u Rwanda si u Rwanda gusa, ni henshi muri Afurika. Iyi education abazungu ntibashobora gutuma iba nk'uko yabaye iwabo kuko bazi yuko education ibaye nziza bashobora kuva muri Afurika. Urabyumva? Nubona nk'abantu bavuga nk'ibivuga ntabwo turi benshi, n'ubu abazungu niba bifuza ko twabaho. Ariko noneho uzakurikira urebe faranga ajya muri education uzasanga menshi ava muri abazungu. Ntibashobora guha amafaranga atari kubakorera icyo bashaka, atari kubakorera
ikijyanye nabo ni menshi batanze muri secteur ya education ariko barashyiraho amakondisiyo. Imfashanyo abazungu baguhaye bashyiraho amakondisiyo. Nabahaye urugero amafaranga ubaze uhereye igihe baba batangiye gutanga inkunga muri ibihugu byose byo muri Afurika aho babeshye ngo mufite independence. Ayo mafaranga ari kubaka inganda nyinshi ku buryo Afurika umunsi iba ari continent industrialisé kuko ifite na matière première ifite byose ku buryo nta kintu na kimwe tuba tugikeneye hanze. Niyo nkunga education iba ari yacu ari y'Abanyafurika tuyikora ko dushaka ko nta mafaranga dukeneye hanze. Ariko se we urashyiraho education baraguha ibitabo banditse barakubwira ati gira gutya program gira reforme gutya ubwo se iyo education ni education yabo ntabwo ari education ya Afurika. Yes, turashokwa nabyo cyane, turabizi ko dushukwa. Icyo nicyo kibazo nuko mutabizi ariko mwumvise ibyo tuvuga mwabimenya. None se niba Afurika yabuze iki kugira ngo igire ama industry yabuze iki? Kandi ntabwo sindabona development itari industry itari industrialisation. Hari ndabona igihe udaproduce nta economy ufite. Hari scenario, hari urugero rumwe twahawe na Deo rw'igihugu cyavuze ejo muri 2011 cya South Sudan. Barwaniye ko South Sudan yigenga banabigeraho. Ariko babiri bari ku ruhembe rw'umuheto bamaze kubona igihugu. Umwe ati ndaba president vice president, undi ati hoya ahubwo niba president vice president. Kuva icyo 2011 bararwanye abaturage bakabigenderamo bagahasiga ubuzima kubera ko abo babiri umwe ashaka kuba president undi akaba vice president. Ntabwo umwe yemera yuko yajya munsi y'undi bagahora mu ntambara. Abo bantu ko numva ari ibisenya Afurika bigasenya Abanyafurika, abo bantu babwirijwe cyangwa se shutswe n'ubuhe muzungu? Sinzi kode babizi. Iriya ntambara yabaye muri Sudani yari imaze imyaka nka 30. Ariko guca Sudani mo kabiri ni ibintu bidata kuva mu 1953. Abongereza bagihari bashatse gukata iriya Sudani y'epfo bayomeka ku Bugande kuko Bugande yari koloni yabo. Urabyumva? Bugande ubungu babugera hariya Sudani igera. Noneho Abanyamerika baritambika barabyanga. Naho ubwo bari bazi yuko finalement bazayicamo kabiri. Bayiciyemo kabiri kubera iki? Ntabwo kuba ko Sudani yari nini byaje na gari Sudani. Iriya petroli nyinshi 75% petroli ya Sudan bazi ko ari ya gatatu muri Afurika après Nigeria, Angola ni Sudan. Iri hepfo iri muri Sudani y'Amajyepfo. Sudani ya ruguru hari ukuntu bari bafite amarasiyo menshi na Chine ku buryo petroli bayaga Chine. Amerika ifata projet yo gukata Sudani mo kabiri. Bamaze kwikatamo kabiri bariya buririye kuko bamwe bari abakristo benshi abandi ari abamizirima. Abazungu buri gihe burira ku gafaye mufitanye baba bakazi bakakadevelopa bakagacaho bakabateranya. Noneho babumvisha ko bagomba kuharana independence ntibakurikire bariya baruguru b'abamizirima ko bashaka gushyiraho na sharia ngira ngo murayizi ni igihugu kigendere ku idini ya Islam. Bariya nabo bumva ntibabishaka bagira Imana babonye ababafasha bararwana. Intambara imaze no gushira bariya baruguru bemeye babonye ko batsinzwe. Uriya John Garang barumvikanye navuga ati babemereye ko batazazana niyo sharia bazabareka bakabaho uko bashaka. Garang ati noneho ati nta kamaro gucamo igihugu mu kabiri. Ashaka babireke uko yapfuye ntabwo ubizi sibyo bamwishe ntabwo nzi. Noneho bariya bo hepfo bageze bamaze kubona igihugu bakibonye le 31 juillet 2011.
bashaka abashinwa barabegera bumva iriya peteroli nabo bagomba kuyabasha kuko nubahaga amafaranga menshi. Abanyamerika bashaka kwifata presque gratuitement ko n'abakolonisateur, sibyo? Saba communiste n'abakolonisateur abanyamerika. Ekonomi yabo ni ekonomi de prédation, ni amafaranga biba. Ntabwo ari nk'iya Chine. Chine ni ekonomi yabo nta gihugu biba. Noneho abanyamerika bararakara, iriya ntambara nibo batunye barwana. Uriya Mashari yari afite umugore w'umwongerezakazi, umwongerezakazi wari top active muri politique, waziragamo yavuganaga na bene wabo ko abanyamerika n'abongereza nta difference irimo. Hanyuma barabateranya nuko barwanye. Ahubwo nuko habayeho une chance pour les Soudanais. Uriya mugore, je regrette fort, uriya mugore yaje gupfira Nairobi par un accident de voiture, nta wamwishe, yaranatwite arapfa. Ibintu byose ubizi. Même les dates. No, ndababizi byose. Kiriya ni igihugu nzi cyane. Noneho Bashir nta nubwo bakiriho, nuko Museveni yamutabaye naho ubundi bari bageze ya 80 km de Juba. Tera bari bagiye gufata Juba, byari byarangiye kubera abanyamerika barabafashaga indirectement kuko baratinyaga kuza kubera Chine, batinyaga kuza directement ngo barwane nahundi babaraje apure yabagiye muri Iraq. Uriya aratsindwa barumvikana, ubu ngubu barumvikana. Mfite icyizere yuko bazanumvikana neza nta kibazo. Ubundi abadinka n'abanuel nibo barwanye cyane, barwanira independence ya kiriya gihugu. N'ubwoko busa bwegeranye bakundana ubundi cyane, ariko abazungu babateranya bahereye kuri ako kantu ko kimyemerere. Barabateranya. Hanyuma saba abantu bashukwa gutyo. Hari icyizere cy'uko hari icyo bazigezaho muri kwa kwigenga. Ugeze muri Sudani yepfo ukareba ukuntu bari babayeho, umuntu ashobora bwa buzima nakubwiye ndagushyira mu buzima butuma uva muri wowe ube uwo shaka. Hari abantu imperialism yarimye muri Afrika batakira, nibyo mabwira ni Afrika ntikibaho. Hari abantu batakira abanyafrika babaye ibiremwa bya imperialist. Bariya abantu hariho projet imwe twajyanye twabwiye guhinga, bakatubwira muduha amasuka. Bafite ubutaka bwiza cyane, nta muntu ugira isuka. Na Centre Afrique nuko bafite ubutaka bwiza cyane, nta winga. Donc isuka nta kuki batazigira ntazo bakeneye. Babahaga babazaniraga inyama, biscuit, imikati. Écoute, kwica umuntu umutwe ni ibintu byoroshye. Je regrette fort. Ntabwo mubyumva mwebwe. None se iyo mvuga ngo Afrika ntibaho, mu tumusazi ibaho gute? Barababeshya ngo muriho, ntabwo muriho. Babeshya ngo muri Nations Unies, bambwira ngo abanyafrika muri Nations Unies gute? Muriho ni gute? Ariko ama example ni menshi. Iyo babwira ati tumaze iminsi ndetse turacyabirimo turi mu minsi 100 yo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Hari ikintu njya nibaza. Ese nka buriya wenda nko mu busesenguzi bwawe, umuryango w'abibumbye kuba utaratabaye u Rwanda mu gihe rwari muri jenoside, nuko warangaye, nuko utabimenye, byarabananiye, cyangwa nuko kuba tutabamo? Wishubije umuryango w'abibumbye se mwebwe murimo gute? Reka ntangire, birangora kugira ngo mubyumve kuko ni birebire cyane. Reka ntangure mu 1923 hari ikintu oni yaramplashije kitwaga Société des Nations. Ethiopia arimo gira niyo nyine yarimo mu bihugu byo muri Afrika. Ubundi hari alliance yuko ibyo bihugu birimo igiterwa hari sécurité collective, igiterwa ikindi kigomba kugitabara. Ethiopia iterwa na Italy intambara ya kabiri ko yambwiye ko yatsinze ya mbere. Mussolini ate yari bitaga pacte de non acte ngirango kuko utewe nta uterana hagati y'undi kandi utewe baramutabara. Mussolini atera Ethiopia n'amarume menshi n'amagazi ari interdit gukoresha mu Convention de Genève, ariko barayakoresha. Ayo magazi yacaga muri Canal de Suez. Canal de Suez yacungwa n'Abongereza, bari baza bagiye ntibigeze bahagarika. Kuba ruje ari muri Ethiopia, iriya masque iguproteja contre gaz ni invention mwirabura, n'umwira wayikoze. Noze Haile Selassie yarabura ati munize gaz proteja abasirikari banyu, plutôt masque proteja abasirikari banyu, barazimwima.
ajya muri Société des Nations ababwira ati nimureke kuntabara ariko mu nkurire w'ambarigo nshobore kugura. Bari bafite ambarigo batagura intwaro bose, ari Ethiopie ari Italy, ariko Italy iri kuri kote kubona intwaro naho muri ambarigo byari byoroshye. Ethiopie ntabwo iri kuri kote, iri hagati, ntigera no ku cyambu buriya icyambu kiri muri leta, baramwangira. Noneho kuko yari muri Société des Nations ubundi bagomba kumutabara. Haile Selassie abwira Abongereza, kuko Abongereza bari bakomeye muri biriya bihe, Abongereza baraceceka ahubwo abwira Mussolini bati wowe uratsinda ba Ethiopia, ati tugabane amazi ya Nile Bleu yajyaga muri Djibouti, kuko Djibouti yari y'Abongereza, tugabane amazi ya Nile Bleu. None se mwavuga ngo muri Oniguti muri Société des Nations yamwe igihugu kimwe bananirwa gukemera ko ari ko kirimo oni muyirimo guti. Noneho Société des Nations yaje kuvaho irampraswa na oni, bavuga ngo ntiyashoboye kubuza intambara ya kabiri kubaho. Oni yaje ivuga ko nta yindi ntambara izasubira kubaho. Oni kuvigiyeho ibyo statistique ifite muri 65 hari hamaze kuba intambara 60. Ubwo se yo icyo yashoboye niki? Bazana muri Afrika ikintu bita Métier de la Paix nka Monesco. Murabizi aho ziri za Darfur za hehe. Ahantu bagiye no muri Centrafrique barari. Ahantu bagiye bakazana amahoro ni hehe? Monesco imaze imyaka ingahe muri Congo? Ubusara amahoro ahari. Hari amakuru amwe namwe ngira ngo wenda nama teori ntahamya avuga yuko nama conspiracy ntamenya ngo ukuri kwabyo nukuhe. Bavuga yuko aho zirangabo zi cyangwa se haba hari nizo ntambara haba hari umutungo kamere bashaka exploiter mu kavuyo. Nko muri Kongo bavuga bati amabuye y'agaciro kugira ngo te exploiter ku buntu nuko haba kavuyo k'intambara, haba imitwe n'imwe proteja duce runaka ducukurwamo zahabu n'andi mineral. Oya ibyo nibyo kubera ntabwo bari abantu bari muri Kongo ntibakeneye Kinshasa, ntibakeneye pouvoir ya Kinshasa, ariko objectif nuko Est du Congo itagira amahoro na rimwe. None siriya none icyo nshaka kuvuga iriya Monesco ihakora iki? Bari ababoni bahakora iki? Nicyo Afrika ikwiye kumenya. Ibere bayita ngo Métier de la Paix. Iyo pe nizabaho na rimwe nta niriho. Hari Kongo ndayizi cyane narabaye. Bari abantu ahubwo ari igihe bafinance barobe kugira ngo amahoro ntagaragare na rimwe, kandi baje pour le Métier de la Paix. Na Centrafrique ari igihe bafinance barobe kandi baje pour le Métier de la Paix. None se kubera iki abanyafrika ibyo batayibona? Kumubiba mu nteragahinda gusa kuko no mu Rwanda maze iminsi hagaragara amashusho bagaragaza uruhare rw'Ubufaransa cyangwa se n'abandi basekera abanyamahanga bakugize muri genocide. Hari ifoto nahoze ndeba y'umusirikare w'Umufaransa ari kureba mu irangamuntu. Iyo bizi ko barebagamo ko bareba mu irangamuntu ubwoko bwanditsemo. Kibaza ngo ko yaraje guproteja yarebaga iki mu irangamuntu. Noneho reka mba ibyo mu Rwanda pe nkubwire Abafaransa buriya murabarenganya, batuviraho indimwe. Bari Abafaransa iyo abandi bazungu batabishaka ntabwo bari kuza. Reka nk'urugero Operation Turquoise yaje Conseil de Sécurité tarayisinyira, isinyira igeze hano iyo mu kindi gihugu nibishoboka. Ni kuvuga Conseil de Sécurité si yacu, si Afrika. Ubu bavuze uti genocide yo mu Rwanda yari kubaho minuari hari. Reka ngo ibintu bimbabaza cyane, ntabwo nari mu Rwanda ariko nabibonye no kuri televiziyo. Abantu bahungiye Kicukiro bazi ko abasirikare ba minuari babarinda. Abasirikare ba minuari barabata ibazi ko baravuga ngo abasirikare ba leta barabarinda, bazi yuko babizi kuko iri station bayizi gusumba mwese. Noneho narabonaga ubwana buri imbere abana, ibyo bintu nukubabara umutima iyo mbisubiyemo kubyibuka pe. Barabata abana abagore, abana bo nta nicyo babwiye ntibabizi, ubwana babwisekera ba mama barira n'abantu barabata, interamwe ziraza zirabakuramo zibagiye. Kandi mbere yuko bagenda bari safe, bari safe ariko bagiye no se bagiye kubera iki? Kwari kugira ngo barike nyine bapfe, kuko babifite ntabwo bakeneye yuko abantu iyo genocide nta kibabwiye bashaka kwibaho. Ubwo ikintu babishakira nicyo nazi, ariko icyo bashaka nuko Afrika itagira amahoro na rimwe. Bageze kuri Sonatube witwa Ngiranye nazo sinibukana nibyo nabona kuri televiziyo. Avuga ati none babajyana i Nyanza, ahangaha haragaragara bajya kubicira i Nyanza.
noneho reka nkubwire ukuntu byari byoroshye pe hari ibintu mutajya muvuga mu Rwanda nta byinshi ndakoraho recherche uko ibintu bya jenoside ngo ndaba amaspekulation menshi peut-être nzabikoraho nyuma niba minwari yari hano abasirikari ba APR batabaye ubwo murantuka ngo simvuze ko bateye baraje bakura abantu muri Saint Paul abantu barenga 100 batarafata Kigali Kanombe gihari ka Kigali gihari Kakakiri gihari barabakiza iyo minwari abo bantu abasirikare ba PL kiriya gihe barwanaga batapitire banashonje barwanaga wari kubabona nibo bari mu mujyi batarafata ni operation commando ariko ntabwo njye numva abantu babivuga je nari hanze pe kandi sindabikora ubushakashatsi mubabare barabakira noneho hari n'ibindi nabonye byantangazaga binumva n'uyu munsi sindumva abandi bantu babivuga abasirikare ba PL barwanaga bahitse abana mu mugongo basanga umwana bariko ababyeyi baramwishe barabishe akana karacyari kazima akagashyira mu mugongo ariko ararwana ari mu masasu gushika babona peut-être nkakora uje akagashyiramo numva rero bari abantu minwari guhagarika jenoside byari ibintu byoroshye cyane ariko noneho reka mbwira ukuntu batabishakaga sinibaze igituma abanyafrika batabizi none icyo bazanye ikivuga ko abanyafrika atari bo nuko nk'ibyo bintu babaye ku Rwanda ibindi bihugu byicikira abundi abanyafrika bonyine bashyize hamwe bira bintu ntabwo byari kubaho nta nubwo bemera ko ari jenoside sibyo kugira ngo murabize ko batayemeye bagiye kwemera batinze cyane igituma batayemeraga no kubera iki nuko nyuma y'intambara ya kabiri nyuma ya jenoside y'Abayahudi iyo bemera ko abazungu bene wabo bari barahiye ko nta yindi jenoside izasubira kubaho unihari byari batinze kwemera yuko isoni ariko zitari zo kuko nabirabura ariko barapfa sipaze kuri bo ikibazo n'uyu munsi nturebe sinzi diplomatiquement parlant ntabwo jenoside y'Abayahudi bayikonzira nk'izindi jenoside uvuze akantu ko kuvuga ngo nabirabura nibuka kera twiga amateka hari ikintu bavugaga cyabaga muri Afrika y'Epfo kugira ngo n'ubu wenda byarahosheje ryari icyo mvuga ni mu buryo bweruye racisme mu buryo bweruye racisme ni rara ariko mu buryo buteruye bavuga ko ngo habaga hari quartier zabaga zanditseho ngo interdit au chien noir n'ubu hari quartier abirabura batajyamo ariko ntibyanditse ubundi habaga handitseho nko muri quartier akaba ari icyapa cyanditse ngo hano habujijwe kugera imbwa n'abirabura n'ubu hari quartier batajyamo nzayikubwira ntibyanditse ariko ikutandikwa icyo kibazo ekonomi ya kiriya gihugu n'ubu iri mu ntoki z'abazungu yose niyo mpamvu ntabibarwa mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere kugeza ubu bibarwa mu bihugu byateye imbere Afrique du Sud kugira ngo ça m'étonnerait nta nubwo ari iya mbere muri ekonomi iya mbere ni Nigeria na Nigeria nayo bivuye nayo isigaye ari mu bihugu byateye imbere Nigeria nibyo bibiri dufite muri Afrika bitari muri tiers monde hari ibihugu 10 quand même ariko bon nashaka kubwira ko Afrika ntawe ishobora kugera nita bimwe kwa kuri nakubwiye ariko se uremera baganiraho kandi nkurikije ibyo umbwiye byo kuba industrialize hari igihugu bita Botswana hari umuntu twaganiriye yambwira ndakizi Botswana so hari n'ibintu bimwe nagiye nsoma kuri Botswana Botswana ni igihugu kitavugwa kivugwa cyane nuzuba kijya mu bya politike kigira gute kubona visa ya Botswana byakugora kuruta kubona ibihugu byinshi by'Iburayi ibihugu byinshi by'Iburayi byakorohera kuruta kubona ya Botswana nubwo ni igihugu nko ku bazungu bibagora cyane kubona visa ya Botswana impamvu bavuga ko impamvu itari industrialize cyane cyangwa itari inganda nyinshi ari uko bavuga ngo aho kugira ngo haze uruganda rw'abazungu rufate zahabu dufite ruzitwibi na diyama twebwe tuzabagurisha iki twita raw materials cyangwa se matière première zitaraba transforme abayaduhe tumenye uko tuyajera ariko ntabwo tuzatuma abazungu baza ku exploiter hani wacu ibyo bintu byumva gute kuri Afrika Botswana iri mu nzira nziza kuko naho badatransforma barakora amaringo dor hari inzira nziza pe nta kibazo ariko ikintu nyine barushije abanyafrika
bashoboye kugera umutungo wabo bafite ntabwo ari amantuze gusa bafite na tourisme nziza ibaha amafaranga menshi tourisme kuko Botswana ni igihugu kinini pe kinini cyane 750,000 km², ariko gituwe na miliyoni 2 gusa. Revenu y'umuturage wo muri Botswana ni ibihumbi 26 by'amadolari. Okay, ntabwo navuga ngo gituwe na miliyoni 2 kandi ari kinini, nuko 70% byacyo ni desert do Kalahari. Donc 30% ibyo bituwe n'izo miliyoni 2. Botswana iriko ira progressa, ariko ntaho izagera niba yonyine. Nta gihugu gishobora gutera imbere cyonyine na Libya yari igeze kure. Yari kure ukuntu bayigize kuba yonyine. Yes. Donc Afrika nidashira hamwe. Buriya hanyuma ntabwo Botswana reka mugaruka kuri cya kindi cyuko abanyafrika umwanzi bafite ari abanyafrika kubera kuko kudashyira hamwe. Uko kudashyira hamwe nyine nuko nk'ibyo ndiko ndavuga nk'ibi turiko turavuga ko ari cyo kibazo cyarembye ntabyo bazi. Ariko ni ibintu byoroshye kumenya. Nk'ubu urebye par exemple Amerika idashyira hamwe, iyo bitaba ibihugu 50 byishyira hamwe, 51 danshyize na Israel nyishyiramo, ibimeze nka Amerika y'Epfo. Amerika y'Epfo irakize cyane ku mutungo kamere, kuri biodiversité, ngabarere kubivuga mu gifaransa sinzi uko nabyita, ariko irakiriye kubera idashyira hamwe. Iracyari exploité par Nicaragua na uretse ikipfa kugerageza muri byo ni Brazil. Ariko Brazil nayo nuko ari pays continent. Argentine ntirimo. Argentine nayo iragerageza ko ntabwo Argentine si cyane kubera par exemple Brazil do Marwin ahantu hari ubukire ni naho Ubwongereza. Murabyibuka Margaret Thatcher aterayo akabombarida abantu bakica abantu benshi cyane bagera kuri miliyoni zingahe, sibyo? Ariko ibindi bihugu ntacyo byavuze. Hari umuntu nabonye muri commentaire y'ikiganiro twagiranye n'ema mugiye kumukubaza kandi utaramuvuzeho, hari umuntu washimye ibintu uvuga aravuga ati yahereye kuri Mandela. Uvuga ati wasize iyo commentaire yibonye ati Mandela nibyo ntabwo yari umutegetsi wa Afrika yakoraga mu nyungu z'Ubwongereza. Ati ni nkuko abantu benshi ku isi batubeshye yuko umuntu bita Che Guevara yari intwari kandi yakoraga yaje bavuga ko yafashe n'ibihugu bya Afrika. Nawe ni kubyumva uwo nguwo mu byumva kimwe. Che Guevara yari intwari ibyo, ariko nta bihugu bya Afrika numva yafashije, nta byunze uretse muri Kongo. Icyo nibuka nuko yagize muri Kongo yagize muri Kongo abadesi inama Kabila abadesinga ibyo yamusubije we byamwiteresaga byari kwigwizaho imitungo n'ibindi. Che Guevara yari umukomuniste. Abakomuniste bakunda abaturage, nta nubwo arwaniraga igihugu cye, na Cuba ntabwo cyari igihugu cyari mu Argentine, sibyo? Donc Che Guevara ntabwo yarwaniraga pouvoir. Urumva rero umuntu ujya gutanga amaraso yadashaka gutegeka, pour moi ni c'est honorable, sibyo? Nuko nyine bamwishe kare uko abanyamerika baramuhigaga, bamwishe kare, ariko muri Che Guevara il était honorable. Ntabwo yarwanaga ashaka gutegeka, yashakaga gusa abantu bagire liberté, bagire ubukungu bungana. Kandi mu minsi n'ibintu nshaka kuzatuganira ku bantu. Hari abantu numvise hari abantu bamwe na bamwe tutazi ibigwi byabo, dufata uko batari, cyangwa se hari abantu benshi usanga ugasanga wenda isi irabanga kubera propaganda y'ibyo bihugu by'amahanga, cyangwa se isi irabakunda kubera n'undi propaganda yabo, kubera uko les occidentaux babakundishije. Nshaka ko nisa tubaganiraho kugira ngo tumenye buri muntu wese yaba agenda yari afite n'ibikorwa yakoze bitari bivugwa mu itangazamakuru, cyangwa se bitari byatangajwe n'aba-occidentaux cyane mutanize mu ishuri. Yego. Tukiri mu byo mu ishuri twize histoire muri Troncome, twiga histoire cyane y'Ubufaransa n'iki. Wumva ari ngombwa? Ni ngombwa kuyimenya, ariko ntabwo iriya babigisha siyo. Ibintu tuzatuganira mbabwira ibintu mutigeze mwiga mu ishuri, mutaziga n'umunsi n'umwe. Nta nari mwabiri giso muvuga ko babakolonije, nawe batabakolonije, ntabwo babakolonije. U Rwanda rwakolonijwe n'u Burundi ntibwakolonijwe. None byagenze gute? Yari manda, sibyo? Abari babakolonije bari Abadage, batsinzwe
baburagiza Ububirigi, baragizwa n'ubundi Ububirigi, nicyo tuba mutarwana independence kuko yari manda, n'ubundi ntabwo bari bazi ko barindagizo bakoneje Congo, yari Congo Belge. Nicyo tumubona nta kintu batari bahitayeho cyane. Hanyuma babigisha histoire, bigeze babwira ko Ububirigi bwakoronijwe, Ububirigi bwaje mu Rwanda umaze bwarabonye independence mu 1830. Bigeze bababwira uzabaze n'umuntu wize muri France, muri histoire ya France ntaho bazakwigisha yuko Napoleon yatsindiye Vertier muri Haiti. Bazabwira ko yatsindiye Waterloo, ibyo twese twarabigize. Waterloo kuba yatsinzwe n'abazungu, yatsinzwe mu Burusiya, aho nta kibazo, ariko yatsindiwe Vertier, échec lamentable idashobora kuva muri mémoire collective y'Abafaransa, itagombye no kuva muri mémoire yacu. Ariko kuko Haiti atari abazungu banga ko bimenyekana. Niyo premier, niyo gihugu cy'abirabura cy'abacakara babonye independence ubwa mbere le 18 novembre 1803. Uwo munsi mukuru ni gihe nyine mwizihiza yenyine hano iwanyu, sibyo? Kuko ni victoire pour tous les Africains. Nous à Éthiopie ni gihe nyine mwizihiza le 2 mars, sibyo? Na le 10 mai ni gihe nyine mwizihiza iri abolition de l'esclavagisme n'Abafaransa, ariko abirabura nta bandi bamfasha. Gihe n'Abafaransa muri Guadeloupe abahe, iyo ni iminsi mikuru ya Afrika, niyo minsi mikuru yengera. Hanyuma rero tugaruke kuri dusoreza kuri kimwe nakubwiye cyo kugaragaza ese Dr. Rusa Bagirishya ni umunyafurika gute? Ni umunyafurika gute wiyambura izina ngo ni ry'abazungu, agasigara ururimi rw'abazungu, agasigara akoresha navuga ibikoresho akoresha ibikoresho by'abazungu? Kuki wiyambura bimwe kandi uzi ko kibakeneye ibindi byinshi? Ahubwo ni munyafurika kurusha mwebwe. Mwebwe muracyumva ko abazungu babagiriye neza. Jewe ndabizi ko nta neza babagiriye, ahubwo batugiriye nabi. Hari n'ugize ko umuntu avuga ngo bagiye tukibakeneye. Bataraza twariho, baje iwacu kubera badukeneye, baje iwacu kubera babona ibyo dufite batabifite. Bataraza nta jenoside yigize ba muri Afrika. Abazungu bataraza simbona ubwiza mubona bwabo. Twari tubakeneye wiki, ikintu twari dukeneye abazungu ni iki mbere yuko baza? Abo bazungu mwitabeza ikintu batuzaniye mu by'ukuri ni iki? Urebye ibyo bitwa ngo barazanye n'ibyo batwaye ntaho bihuriye. Kuvuga rero ngo ndakoresha ibikoresho byabo, nta kintu cy'umuzungu na kimwe nkoresha. Nabo narababwiye umunsi umwe, sinzi ko tweze kubiganira, narabikubwiye. Nigeze kubabwira ndigiye haje nk'ikintu kuri uyu mugoroba kikica abanyaburayi n'abanyamerika, nta kibazo nagira, kuko dans ma vie économique nta muzungu nkoresha n'umwe, nta kintu cy'umuzungu na kimwe nkoresha. Isaha ukoresha yakorewe, isaha wambaye isaha ni japonais, c'est ikoni y'abajaponais. Abajaponais no mwita abazungu, barakurijwe nkatwe. Erega ikibazo nuko umuntu wese utira baramwita umuzungu. Ibyo abashinwa bakora mu byita iby'abazungu, ibyo Abajapani, ibyo Abahinde mu giti barakunijwe nkatwe. Ubutaha kuko mfiteho n'indi commentaire ku bijyanye n'ibikorwa by'ubushinwa muri Afrika. Ubutaha tuzaganira ku bijyanye n'ubushinwa kuko hari abantu batabushira amakenga, tuzabiganiraho n'indi sije kwayo. Ariko dusoza ikiganiro, hano umuntu wibaza ati buriya Dr. Rusa ko yanga abazungu, yatekereza ubwo kumwe bwose bagiye bakora normalement abo bahura hajya hose mu bikorwa akora, amaproche akora arakuramo n'abazungu. Abazungu individuals cyangwa se les individus blanc, mujya mugirana ibibazo cyangwa se ujye ubabona mu iyo sura, cyangwa ufatamo nk'ibihugu byabo cyangwa se ubutegetsi bwabo akaba ari bo wanga? Abazungu turanakundana cyane bamwe pe. Hari n'umuntu wanyandikiye, hari uherwa kunyandikiraho mu Bubiligi, yanyumvise muri ibi ambwira ukuntu hari amadokima nyoherereje, ambwira ati abazungu ni abantu babi cyane. Nawe ari we? Yego, nawe ni Umubiligi. Ati ntabwo bashaka Afrika kwivahurira, ati twebwe turashaka ko Afrika ibimwe niho yakira abazungu. Yigeze no kuza mu Rwanda ngo yahamaze amezi angahe, yambwiye ko azanagaruka.
ambwira ko n'ikiriya gitabo cyanjye azakieditinga hariya bakagihindura bakashyikira no mu cyongereza bakagira verisiyo y'icyongereza. Abwira ati tugize imana hakaba abanyafurika bose babimenya ububi bw'abazungu, Afurika yahinduka ikaba ikitangaza. Rero ntabwo ugenda nk'abazungu kubera bera, ntabwo ndi umurasisiti, nta munyafurika uri umurasisiti. Rasizime ni y'abazungu, nibo bavuze yuko ari race supérieure batameze nkatwe, ku buryo no kutwica kuri bose ikibazo. Nk'ubu reka nguhe urugero, nk'iyi jenoside yabaye mu Rwanda, hapfuye abazungu bavuga 800, abandi bavuga sinzi umubare wabo, mbabare ntabwo ndabisha. Officiel hari kugeza ubu ngubu iyo officiel ni abarenga miliyoni. Je vais bien. Muri Charlie Hebdo muri France bigeze gushushanya amahome nabi, abamizima bica abantu 14. Ibihugu byinshi byo muri Afurika byagiyeyo, hari n'umuperezida warize wo muri Afurika. Bari abantu 14 bapfuye bafite agaciro gusumba plus de 1 million yapfuye mu Rwanda. Urabyumva? None se nk'abo bantu igihe mu by'ukuri ntabwo navuga ngo nanga abazungu kubera bera, abazungu no batwanga kubera bavuga ko tutari nkabo. Igihe nanga imikorere yabo, nanga kwikunda kwabo, nanga uko batwikuramo, ariko si bose harimo abazungu b'Africaniste. Muri make wemera ko hari abazungu b'Abanyafurika kuruta Abanyafurika. C'est vrai, nk'uyu nguyu uriko yitware afite ibitekerezo Abanyafurika benshi badafite. Nk'umuntu wibaza ngo nabonye umuntu mu minsi ishize kuri Twitter mu gihe havugaga ikibazo cy'inkingo, none umuzungu wari wakamejeje kuri Twitter avuga ati mwebwe Abanyafurika muri bicucu, uno muravuga ngo inkingo ngo n'iz'abazungu ntimuzazemera, mwakimwe muvuga ngo turimo turakora izacu, izanyu mwakoze ziri hehe? Hanyuma se muvuga ngo muzazemera iz'igituntu, iz'icyose twagiye tubaha, kuzo mwagiye muzemera muzitwara bagamiye iki? C'est ça. Ariko niba kuko hari ibintu byinshi bagambiriye gukora Afurika, gukora Abanyafurika, ariko tugira imana mwe muzi ngo abazungu bazi ubwenge, nicyo kintu kisha Abanyafurika. Reka nguhe urugero, bakora sida baravuze bati tubonye arume tuzadepepula Afurika nta ntambara ihabaye, bati tuzayitanga nk'inkingo bazitangira ubuntu. Baratangira barayitera. Hashize imyaka myinshi twiga ko sida ngo yaturutse mu ngugi. Oya bijya n'ibyo bababeshye nyuma. Ariko byaje kugera nyuma birerekanwa yuko yakoze muri laboratoire. Noneho mubwira ukuntu bari abantu batazi ubwenge, ntabwo bari bazi yuko iri sexuellement transmissible. Sinzi kubyumva. N'umwana mpuzabitsina. Yego. Noneho niba iri sexuellement transmissible, inévitablement izagera iwabo. Niko byagenze yarageze, batangira gushaka aya antiretroviro kuyagarika. Iyi coronavirus hari nibagiwe mbisomye vuba, hari umuzungu wavuze sinibuka igihugu, mugende mu bishake murebe, yabwiye abanyagihugu be ati muhumure, ati iyi covid c'est pour l'Asie et l'Afrique. Ku buryo bateganyaga amamashini amabulldozer yo kuzaza gucukura amafosi komine bazahambamo Abanyafurika. Covid je isanga Abanyafurika bafite resistance na humanité na climat isubira iwabo. Ubwenge mu mashaka muntu ubu hari amexample menshi nakwereka bagiye bakora ibintu bikabahinduka kubera batabitekereje neza. Ngaba mutego umutindi batabitekereje neza. Simbona ikintu abazungu mubabonaho kiza. Donc programme yabo ni ukudepepula Afurika. Muri 74 umuntu witwa Ali Kissinger, muzabaza abantu benshi baramuzi, umudiplomate wabaye icyamamare, aracikwa muri 74 avuga ati harageze yuko badepepula Afurika. Muri make abaturage ba Afurika babarinda uko bashaka Afurika sans Afrique. C'est ça, niyo gahunda yabo. Bashaka ubutunzi bwa Afurika ariko Abanyafurika bariho ntibabashaka. On fait tout. Ariko Afurika Imana irayikunda ariko Abanyafurika ntabyo bazi. Ubu ntabwo tuba tukiriho.
noneho bimucitse batangira no kumwima ijambo baramucyaha ariko byose nabimenye ibyo uko bamucyasha ariko ntiyasubiye kuvuga cyane ariko umva ko gahunda yo de People Africa iriho aho ari 74 sida yatangiye kugaragara muri 82 nuko ko bayikoze nyuma yaho ngaho yes donc ni covid c'était pour de People Africa iyo namara amadocumentary menshi agaragaza ko imaze igihizwe covid imaze igihe kirekire izwi yarateguwe iranoroshye kuko covid formule yayo ni nk'iya virus isanzwe ni nk'iya virus y'ingurube ni NH bitandukanira ku mayindisi NH1 N1H1 N5 NH5 n'indi nuko ntaza amayindisi yayo nubwo bwoko ntabwo igoye ariko kandi murazi ko yica abantu cyane izo zindi nkubwiye zica abantu cyane ari yishe miliyoni 80 icyo bita grippe espagnole bari bazigize abantu gutyo nyine hanyuma bagira ikibazo basanga abanyafrika bafite imini ariko izo suzo za variole zose nibo bazizanye igihe cy'ubucakara donc barakora uko bashoboye kose bikabananira gusa tugira imana kuko ubwenge mu bakekaho sibwo bafite ntabwo bafite barakora ibintu rimwe na rimwe bikabahinduka bigasubira iwabo Dr. Rusare kangushimire kuba wongeye kuduha uyu mwanya nshimire kandi buri wese wakurikiye iki kiganiro ibiganiro tugenda dukora kugira ngo nyine dukomeze kubaka dukomeze kwigisha dukomeze kungurana ibitekerezo ndetse no gusangira ubumenyi dufite byo bizagenda bikomeza ku ngingo zitandukanye nashimira rero buri wese afashe umwanya kugira ngo akurikire ikiganiro nawe nkagushimira kuba waduhaye umwanya ukadusobanurira ibi byose navuga ngo naho utagongeye kuduha umwanya kugira ngo tuganire ku yindi ngingo murakoze cyane nanjye ndabashimiye nta kibazo muzashakira igenza abandi hano tuzaganira